Imana todo cy'uyu munsi kuba itwemereye kuboneka hano hantu. Ntabwo navuga nk'aba bandi basanzwe mu bihe bavuga ku maradiyo n'ahandi hose, ariko ibyo ari byo byose impamvu bivuze ntabwo murayizi. Kuba turi hano ukaba wicaye aha ukaba washobora kuza nanjye nkabasha kuza ni ubuntu bw'Imana, sibyo? Kubera iki? Hari imigisha abantu basaba cyangwa abantu baha abandi, ariko nabonye no kutarwara muri uyu mubiri nabyo mbona ari umugisha w'Imana. Njyewe mfite abana 10 rero nabyara 10, ariko iyo umwaka ushize nta mwana ugiye mu bitaro hariya, imyaka 2 igashira, imyaka 5 igashira, kandi mfite karita kavuri ku kazi batugurira ubuntu, nabyo njye mbishimira Imana. Kuba rero uraha, hari abari kwa muganga, hari abagize ibibazo runaka, ariko byari byose wowe nanjye turumva mu kibazo. Ibyo reka tubishimira Imana rero. Imana ibishimira. Karita agira ariko abana 10 Amina. Urabyumva. Ariko nuko kuba ntafite ntabwo nifuza ko barwara umuntu uko gafite. Oya, burya niyo urwaye ibinini bigendana n'ibindi bintu. Hari depasse zindi zigenda nyuma y'ibinini. Se niba arimo kuvimosa ntabwo ari gusaba icyumba cyo kurya kirengeje ku bindi wari uri bugure mu rugo nanone. Ibyo rero nabyo ntabwo Imana ibishinzwe. Reka rero muri iki gitondo mwiyumvemo mu materaniro y'abana b'Imana. Haleluya. Mwumve umudendezo, mwumve muguye neza. Niyo mpamvu ngiye nkunda kubivuga kandi nzanabivuga mu kanya n'ubundi. Kuva aho namenyeye ngewe ubutumwa bwiza, nuko ibiba mu isi nyine umuntu agenda ahura n'ibibazo runaka, ariko numva nta bintu byatuma ngo byo kuri nkana mu gahanga cyangwa ngo numve nta hari icyatuma ntameze neza. Wapi rwose byonyine kumva Yesu yaranyishije kurwiteka, ibyo biranezeza cyane, kumva ngo neza. Ibindi ni ibyo mu buzima busanzwe. Reka rero tugeze mu mwanya wo kwakirana muri iki gitondo. Ubiyumvamo ko ari umushyitsi araza kutwigaragariza, agaragare umwanya we, hanyuma ibisigaye ubwo birakurikira. Ariko twagera muri uwo mwanya twakiriye ba pasiteri bacu, twakiriye pasiteri Delusi, twakiriye umushumba wacu pasiteri Mukamagarambe. Kumuvuga mu izina nta kibazo, nta kibazo rwose, nta kibazo. Turamwakiriye mu izina rya Yesu Kristo. Hanyuma abashyitsi rero mwaje muje kudusura, muje kutureba, twagira ngo muhagurukire, hanyuma mu mwanya pasiteri abakiriye. Niba muhari murahaguruka. Ari pasiteri. Yesu ashimwe. Abashyitsi bahire rero turagira ngo tumenyane. Baratubwira amazina yanyu naho muturutse, ubundi tubakire. Ngendahimana Daniel.
turutse he? baturutse Kacyiru. Yego. Ngendahimana Daniel aturutse Kacyiru. Imana igumisha. Amina. Mugisha James. Yego. Tuye ku Gisozi. Imana igumisha. Nane n'ubundi uri mugisha. Amen. Ndashimimana Jean Paul kandi umurindi itero ageze nani Shimimana Jean Paul. Jean Paul ntabwo uri umushyitsi cyane ariko berukana kera. Jean Paul ura. Yesu ashimwe. Amen. Nanjye nitwa Runezerwa Fredy mvuye Nyamata. Amina. Runezerwa Fredy nawe aturutse i Nyamata. Abo nibo bashyitsi bari hagati yacu. Buriya ntabwo bakiri abashyitsi, sibyo? Ntabwo bakiri abashyitsi kuko hano nubwo ari kwandamagire ariko muri uyu mwanya ntabwo ndamage afite uburenganzira aha ngaha, sibyo? Yacu twarayishyuye ubu ni ahacu kandi natwe turaba umwami. Amen. Uwo mwami Yesu niwe utuzana aha ngaha. Ubu niwe tugaragiye uko mutubona aha ngaha. Nubwo tutamurebesha aya maso ariko kwizera kwacu no kwatumye tuza aha ngaha ko twari tuzi neza yuko ari inyuma y'ijambo rye kandi nta kindi kituzana twebwe ni ijambo. Ubwo tumaze guhimbaza tukaryoha hano tukaririmba buriya ni akantu kareka turimo n'ubundi. Ni ijambo twamize niryo rizamuye uriya munezero utuma duhimbaza Imana. Haleluya. Hano ikituzana ni ijambo rya Kristo kandi tuzi ko ari inyuma yaryo. Niyo wavuze ngo babiri cyangwa batatu aho bateraniye mu izina rye nawe azaba ari hagati yabo. Hagati rero naha hari umuntu uzahara hagati na bo ari hagati yacu rero kugira ngo tugirire neza. Ni ukuri twebwe ntabwo tuzanwa na tubira aha ngaha. Iyo tuje aha ngaha hari ibyo tuba twasize noneho tukaza kugira ngo tugire icyo twakira. Umubi rero ni uwava aha ngaha nta kintu ahavanye kandi izo ngibyo simbihano. Umuntu waje hano se ni iki kindi cyakuzana uretse iryo jambo nyine? Niba rero waje hano ngo ndahamye ntashidikanya yuko hari n'icyo uri buhakure. Imana ishimwe rero kubw'uyu munsi mushya, uyu munsi mwiza, umunsi Uwiteka yaremeye kugira ngo tunezererweho. Umuyobozi wa gahunda twakiraga abantu gusa, asigaye uraza kuduha ijambo mu gihugu. Reka abashyitsi nabo nanone turakize akarimo ngiye kukwibutsa indirimbo ivuga ngo umunsi mwiza nibuka n'ubona kwemeye. Amina. Amina. Umunsi mwiza wibuka, umunsi ntuzayibagirwa. Umunsi byageze mu mutima wawe n'umutima wanjye kumva amahoro araje y'umwami wacu Yesu Kristo. Uwo munsi ntuzayibagirwa, ndabikwifurije rwose. Nujya ubyibuka ni nkuko udashobora kuzibagirwa ko kuri umwana w'Imana. Ibyo bintu nujya ubizirikana mu mutima wawe mu gihe cyose ntabwo nta kintu kizagutera ubwoba n'umuzi. Kandi umuyobozi wa gahunda ubwira abantu ko tutajya tunigana ijambo umuntu ntibiyumve nk'umushyitsi. Ibyo ndaza kuvuga. Hanyuma rero ari abantu bari ku buhinga hari ahantu sinzi ibintu badukoreye ariko ntabwo twumva nta bugiye bwari bwaza. Ntabwo tunguru urimo kujya mu hari akasi. Sawa, turirimbe tugerageze turirimbe twumve tuguye neza. Mirongo 93 mu bintu byo gushimisha Imana. Fate ibitabo amakipe ya pome ko mushaka umunsi mwiza sawaga nibuka ubona kwemereyeho wambere y'umucunguzi
wo gusangira uraha icyo umwuka yaguhaye kubwira itorero cyangwa kubwira bene data mu mwanya wawe. Ariko tuvuge gato kuri iyi ndirimbo tumaze kuririmba. Nabyo aba bantu bazihimbye, ariko idini ni ikintu kibi. Idini maze kubona ko ari ikintu kibi cyane. Reka mbabwire impamvu bivuze. Wari uzi ko mu madini ushobora makuru ya korali zihimba indirimbo zabo, uzi ko uramutse uyifashe ukayiririmba bakakumva bajya kukurega kurara ribi, kandi ngo ubwo ni ibihimbano by'umwuka. Ubu se koko niba ari umuntu wo kutujyana mu rukiko, nyiri aba bantu bashyize ibibana twazabona ibintu tubishyura ubu ngubu hano ikibazo barapfuye. Ariko abana babo nabo bazatujyana. Namwe mwumve vraiment ibintu idini ryagiye rikora. Ngo ntabwo wayiririmba indirimbo ngo ni iyabo ngo kozese kirego. Ariko so uyu bari iyabo burya wibarenga. none se babyitirira umwuka gute? Ko ngo ni ibihimbano by'umwuka. Uzumva iyo bafashe televiziyo kuri radio hari bagiye gukoresha amakonseri cyangwa se bagiye gushinga iyo album yabo, ukuntu bavuga bavuga ko ari ibintu by'umwuka, bavuga ko ari Imana byavuye mu masengesho. Ukibaza se ibintu umwuka yatanze byo gufasha itorero, umuntu arabirimbye wundi umujyanye mu manza gute? Nubwo yaba ari umwe muri iryo dini akayiririmba wenda ariko ari yindi itari yumviye umucyo n'abatwaramucyo. Umucyo warega abatwaramucyo kuko waririmbira kandi ari abo muri mwidini mu rusengero rwe Umucyo ukareka abatwaramucyo bakaza kukuregera pasiteri cyangwa se ate baturira ibigiri umucyo wareza abatwaramucyo. Imana igize neza karakanyuzemo kugira ngo mwumve ibintu bibera hanze aha, ibintu twahozemo, ibintu twabayemo igihe kirekire, ariko Imana ishimwe ko yatugiriye neza ikatubohora, igenda itubohora izo ngoyi. Haleluya! Ibintu mujye mubishimira Imana nk'abantu mwe rwose. Pasiteri yigeze gutanga akagero kuri radiyo, avuga umuntu batoraguye bavanye imbobo bavanye ahantu mu iyarara bayijyana ku mwanya. Noneho yakwibuka ahantu umwami yamukuye, ariko bwa bushwambagara bwe yari afite yari yarabuhishe ahantu utarabujugunye. Noneho ngo akagenda ngo akabyambara bya bintu, ngo akajya ngo ahantu akabyina. Noneho ngo babandi bari umwami ngo bakamubona baragenda buri umwami ati wa muntu watuzanye hano yasaze yadusaranye hano. No umwami aramuhamagara amuga ati ni ibiki numvishije? Ati reka rwose iyo nibutse ahantu wankuye ndongera nkabyibuka nkafata bwawe twamagara nkabyina nkiterera hejuru nkumva ndanezerewe. Ati sawa ati unezerwa ariko ntuzongere kubikora, ntuzongere kwambara ubwo twamagara. Urumva ujye unezererwa ariko ntuzongere kwambara ibyo bintu. Rero namwe natwe nanjye nawe ujye wibuka ahantu Yesu yagukuye n'ukuri bikunezeze, uvuguwe neza ko Yesu yatugiriye neza, hatukura aho hantu hose twavugaga. Noneho rero uyu muririmbyi aravuga ngo umunsi mwiza nibuka ubona kwemereye. Haleluya! Wambereye umucunguzi, reka njye mwizi ibyawe ngize gute nishimye. Singize Yesu wanyongeje ibyaha anyigisha iby'inzira ye. Urumva nta wundi wabitwigishije ni Yesu. Ibyo bintu rero birakwiriye ko wowe nanjye bikunezeza nawe ukanezerwa ukumva yuko Yesu yakukuye ahantu. Mu mazina yo muri iri sanga amazina yose aravuga, ba nyirayo bakibakirana, ariko izina rya Yesu bashatse kurisiba, bashatse kujya muri takugwa biranga birananirana. Abarivuze bakabafunga, abarivuze bakabica, abarivuze bakabagira gute, ariko biranga birananirana. Izina rya Yesu twaririmbye naryo ruvuga ngo aba Yesu bishimira iryo zina ryiza, sibyo? Yesu rero atugiriye neza. Tugeze rero mu mwanya wo kumanya ku mutima, niko bigiye. Urahari se ufite icyo umwuka yaguhaye kugira ngo tugezeho? uyu mugabo ariko ubushize yaratubonye gusa. Okay, ntabwo nari mpari.
ubwo rero utwo tunyobwa tuzana noneho akanyobwa gakaranze kwirirwa byumva kari busanzwe aramutse dore ry'Imana aramutse neza ndashima Imana cyane kuba uhagaze imbere yanyu kuko ni iby'agaciro kuba duteranye gutya turabera tubihamya kandi ijana byose kera twajyaga mu rusengero tugahimbaza twishima tukanezererwa indirimbo turi kuririmba ariko ugisohoka wagera hanze ako kanya ugasanga ufashwa n'agahinda sibyo ariko ubu ngubu ntabwo ariko bimeze turirimba tugahimbaza Imana umunezero turawuburana ntabwo ari wa munezero wo turanga gusa nitugera hanze wa munezero wacu ugenda ngo umunezero dufite umunezero w'iteka umunezero twahawe n'Imana amen reka dusome Yakobo ibice 3 Yakobo ibice 3 turera ku murongo 13 rero ku 17 Yakobo ibice 3 umurongo 13 rero ku 17 baravuga ngo inde muri mwe umunyabwenge kandi umuhanga yerekanisha ingeso nziza imirimo ye atubwa neza ariko niba muhorana amakimbirane akaza mu mitima yanyu mugahorana intonganya ntimukabyiratane mubeshere ukuri bene ubwo bwenge sibwo bumanuka buvuye mu ijuru ahubwo n'ubw'isi n'ubw'inyamaswa abantu ndetse n'ubw'abadayimoni kuko aho amakimbirane n'intonganya biri ariko no kuvurungana kuri no gukora ibi byose ariko ubwenge buva mu ijuru bya mbere buraboneye kandi ubw'amahoro n'ubw'ineza bwemera kugirwa inama buzuye imbaraga buzuye imbabazi n'imbuto nziza butarobanura ubutoni kandi butagira uburyarya amen Imana cyane mu by'ukuri nk'uko akomeje kubivuga nk'uko mubizi hanze aha ngaha twiga ubwenge bw'isi kugira ngo tubashe gukoresha no kuri iyi si yacu ariko mu by'ukuri ubwenge tubasha kwiga uko twiga kose aho butwerekeza ubwenge butigeze buduhereza buduha ijuru cyangwa se ubwenge butigeze buduhuza n'Imana ahubwo ni ubwenge buduhuza n'ab'isi gusa tukamamara no kuri iyi si ariko imbere y'Imana ntacyo tuba turi cyo nk'uko ijambo ry'Imana bivuga rero ubwenge bw'Imana twabasha kubona ni ubuhe tuvuga ngo hari ubwenge bw'Imana hari n'ubwenge bw'isi ariko usanga isi cyangwa se amadini twagiye duhoramo icyo twigisha no kugira ubwenge bw'isi muze basengere abone ibi n'ibi wiga ugere ku bushobozi ubu n'ubu umara kugera ku bushobozi ubu n'ubu uzamura umuryango wawe uzamura abandi bantu bazakwemera icyo gihe bazamura ubashywe muri iyi si rero ugasanga nawe wundi umaze kubigeraho mu by'ukuri bimwe yabwiwe nyine ariko muri bwa bwenge bw'isi nibwo agenda akarata imbere y'abantu yerekana aho yari ari icyo yagiye azamuka abageze ahantu hakomeye cyane ngo hari aho yavuye ariko hari n'aho ageze ugasanga ubwo nibwo buhamya abantu usanga bafite ubwo buhamya usanga abantu batanga ntabwo ari ubuhamya bw'ubwenge bwavuye ku Mana ahubwo usanga ari ubuhamya bw'ubwenge bwabo bwite kandi ubwo bwenge bwabo bwite mu by'ukuri usanga nyine mu bwabo ntabwo ari ubw'Imana nta n'icyo babasha kugeza ku bantu nk'abo ngabo nta n'icyo babasha kungura aba ari kubwira ariko usanga Satani kubera ko aricyo kintu ahagazemo usanga aricyo kintu nyine yashyize mu bantu usanga abantu bajya imbere y'iteraniro ugasanga icyo nicyo nibwo buhamya bajya gutanga kumva yuko ubuhamya nk'ubwo ngubwo aribwo bushobora gushimisha abantu ubwo buhamya bushimisha abantu ariko bw'akanya gatoya ariko ni ubuhamya butajya bubasha kwinjira mu mitima yabo kubera ko ntabwo bwakwinjiramo kubera ko ntacyo bwazamarira rero twebwe ibyo tuvuga cyangwa se ijambo ry'Imana n'ubwenge bw'Imana ngo nibyo duhamya kubera ko ni umunezero w'iteka ryose haleluya bisomye umubwiriza igice cya 1 umurongo wa 18 aratwereka ubu bwenge ubwo ari bwo katonze twasome umubwiriza igice cya 1 umurongo wa 18 aravuga ngo igice cya 1 ngo kuko ubwenge bwinshi burimo agahinda kenshi
kandi uhunguka ubwenge yunguka umubabaro. Angaje ijambo ry'Imana tubwira ngo ubwenge bwinshi butera iki? Harimo agahinda kenshi, harimo n'umubabaro. Ngo uko wunguka ubwenge ubona ubwenge bw'isi, ukomeza ugenda ubwunguka ariko wunguka iki? Agahinda n'umubabaro. Ibyo ngibyo bashaka, ibyo ngibyo Imana yerekana hanga ko ari agahinda n'umubabaro. Abisi barashaka ari byo twunguka, abisi barashaka ari byo tugira, abisi bashaka ko bari bwo buhamya dutanga imbere yabo tugaragaza ubwenge twabonye bw'isi, bashaka ariko tujya gutanga imbere y'itorero. Ariko Imana cyane mu itorero hanga, itorero ry'Imana ntabwo ibingibi byose twabigize ubusa. Ibingibi byose Imana yabigize iki? Yabihinduye ubusa. Niyo mpamvu twe ntabwo tuvuga ibyacu cyangwa se tuvuga ubwenge bw'isi, ahubwo turavuga ubwenge bwande, ubwenge bw'Imana. Ubwenge bw'Imana rero, umuntu ufite ubwenge bw'Imana ese ni umuntu umeze gute? Ubwenge bw'isi icyo tubasha kubona ni uko ubufite nyine afite ubwenge, ntagirwa inama, ntabwo ushobora kumwegera mu inama, ahubwo we aguha inama kubera iki? Kubera ko nyine ubwo bwenge arabufite. Ariko se ubwenge bw'Imana, ubwenge bwo mu ijuru, ubwenge Imana ishaka ko dutungana, ni ubwenge bumeze gute? Rero ngo hari ubwenge bw'isi ariko hakaba noneho ubwenge Imana ishaka ko dutunga. Ubu ni ubwenge buvuye kuri yo. Rero mu gihe dufite ubwenge bw'Imana, nicyo gihe tubasha kugira imbaraga, nacyo gihe tubasha no kuruta bamwe bafite iki? Bafite ubwenge bw'isi. Impamvu usanga abantu batumva ijambo ry'Imana ni ukubera iki? Ni uko bo bakoresha ubwenge bw'isi gusa. Ijambo ry'Imana bafata bakarishyira mu bitekerezo byabo, bakarishyira mu bwenge bwabo. Bamara kurishyira mu bwenge bwabo, rya jambo ry'Imana agatangira kurisesengura. Bamara kurisesengura ugasanga rya jambo ry'Imana nta mwanya rigize mu mitima yabo. Niyo mpamvu n'abafarisayo wasangaga inshuro nyinshi bahuraga na Yesu, kubera ko Yesu yari afite ijambo, yari afite ubwenge bw'Imana. Iyo yasaga akababwira ijambo ry'Imana bitewe n'ubwenge bari bafite bwabo bw'isi, ntabwo bigeze bumva ibyo yababwiraga. Kubera iki? Igihe cyose babaga bakoresheje iki? Ubwenge bwabo. Dukoresha ubwenge bw'Imana, niyo ngo icyo gihe niho tubasha kugira gute? Niho tugomba kugira imbaraga z'Imana, nacyo gihe tubasha kumva imbaraga z'Imana. Reka dusome Abakorinto ba mbere igice cya mbere umurongo wa 30. Abakorinto ba mbere igice cya mbere umurongo wa 30. Aravuga ngo iyo hakuba muri Kristo Yesu waduhindukiye ubwenge buva ku Mana no gukiranuka no kwezwa no gucungurwa. 31 kugira ngo bibe nk'uko byanditswe ngo wirata Uwiteka. Haleluya. Angaje ijambo ry'Imana tubwira ngo 30 ngo niyo ibaha akuba muri Kristo Yesu wowe waduhindukiye ubwenge buva hehe? Buva ku Mana. Mu gihe dufite ubwenge buva ku Mana, niba dufite Yesu Kristo niwe waduhindukiye ubwenge buva hehe? Buva ku Mana. Ubu nibwo bwenge Imana igize gute? Ubwo bwenge Imana ishaka, nibwo bwenge Imana ishaka ko tugaragaza aho turi hose. Ubu nibwo bwenge Imana ishaka ko tubasha kuvuga haba mu ngo zacu, aho tugenda hose, aho twicaye mu tuba twatiranye. Angaha mu iterano icyo tuvuga n'ubwenge bw'Imana, nta kindi kintu kindi cyo dushyira mu Rwanda. Rero uvuga ngo kubera ikintu uko mu by'ukuri twabashe gusogongera mu ijambo ryayo, mu buntu bwayo, mu imbaraga zayo, hanyuma izi mbaraga zayo natwe nizo tugira gute? Nizo turata. Haleluya. Imana rero cyane mu by'ukuri kubera ko tubasha kungurana nk'uko ijambo ry'Imana rivuga, kandi iyo duteranye gutya mu by'ukuri tuzi ko Imana iri hagati yacu. Uko dusenga kose amasengesho y'abera, duteranye nk'abera kandi tuba duteranye duhuje umutima, dufite iki? Dufite bwa bwenge bw'Imana. Ntabwo ahangaha mu itorero twakoresha ubwenge bw'abantu. Ubwenge bw'abantu nyine ni bumwe bukoreshwa mu idini, bagaragaza ibyo ugomba gukora, ugomba kwegera Imana n'ibyo wakoze, wakoresheje iki? Wakoresheje ubwenge bwawe. Ariko ahangaha mu itorero dukoresha iki? Kuvuga ngo dukoresha ubwenge bw'Imana bwonyine gusa, kandi nabwo dushyira imbere, ni nabwo babasha kutuyobora binyuze mu ijambo ryayo. Iki gice nasomye cya Yakobo ibice 3 umurongo wa 17 baravuga ngo ariko ubwenge buva mu ijuru rya mbere uraboneye kandi ni ubw'amahoro, ni ubw'ineza, bwemera kugirwa inama, buzuye imbabazi n'imbuto nziza, butarobanura ku butoni kandi butagira uburyarya. Haleluya. Ubu ni bwo bwenge bw'Imana. Icya mbere ni uko ubwenge buva mu ijuru rya mbere uraboneye, ni ubw'amahoro, ni ubw'ineza, bwemererwa kugirwa iki? Kugirwa inama. Ufite ubwenge bw'Imana ubu ni umuntu wemerewe kugirwa iki? Kugirwa inama.
ariko uzarebe hanze aha ngaha baravuga ko bafite ubwenge, bize amatorojaya menshi, bafite za kaminuza, bafite za dogiteri. Kubera iki? Icyo akoresha nyine ni ubwenge bw'isi. Ntabwo ushobora kuvuga ngo ntacyo ugomba kumubaza, ushobora kumwegera mu gihe cyose ngo ashaka kubaho igihe cyose akuyobora. Kubera iki? Arimo arakuyobora kubera ko nyine ufite bwa bwenge nibwo ashobora kuyoboza. Ntashaka ko mugira inama, urumva bamwegera ukamuha inama ze ntibishoboka. Ariko aha ngaha ijambo ry'Imana rivuga ngo ubwenge bugirwa iki? Bugirwa inama, unyakira inama atitaye kuri nde, umuntu uwo ari we wese. Ubu nibwo bwenge bw'Imana, ubu nibwo Imana yaduhaye, ubu nibwo dukoresha, kandi nibwo bwenge tubasha kuvuga aho turi hose tugirwa inama n'uwo ari we wese, tutitaye ko ari we. Icy'ingenzi ni uko bafite umwuka wera, cyangwa se bafite ijambo ry'Imana nk'iryo dufite, duhuje umutima nka bene data. Turashima Imana cyane kubera ko yaduhaye itorero mu by'ukuri, aho duhura tukaganira, kandi tukaganira duhuje imitima yacu, turi abera, turi abaziranenge, kandi mu by'ukuri tutagawa imbere y'Imana. Haleluya, murakoze cyane. Sashim. Haleluya. Bo numvise ankorogosha ahantu, niyo mpamvu ntambura kugira ngo numva abafaransa nibo bavuga ngo on bat le fer quand il est encore chaud. Icyuma gikubita kigishyushye. Rero hatagira kandi kantu gacamo hagati kabanje, kuko uriya mbabwirwa benshi akumva beneyo. Uriya hari ahantu twavuye kare, niho twahoze dukora ikiganiro na Gandi. Abatarumva iyo audio baraza kuyumva, bafite WhatsApp. Ariko ni ukuri hari ikintu nshobora kuzirata amaherezo, ariko n'ubu nakirata. Unajye ko mubona afite inararibonye, hari inararibonye mfite, haba mu bintu by'idini, haba mu buzima busanzwe, kuko umugore arahari, abana barahari, abuzukuru barahari. Urumva rero ku bijyanye n'urugo nshobora kugira inama natanga, sibyo? Rero no ku madini rero na buriya hari ikintu cyanyuzuye nanone idini, naho rero nkaba mfitemo inararibonye. Noneho tuva mu idini sasa twinjira mu butumwa bwiza, twinjira mu cyitwa ubutumwa bwiza. Kandi bakundwa, iyo ngeze aha ngaha numva ngize agahinda ku mutima karenza ko nagiraga nkiri mu idini. Iyo ngeze mu bintu byitwa ubutumwa bwiza numva ngize umubabaro kurenza uwo nagiraga nkiri mu idini. Buriya mu idini abagadi barabizi neza, hari ukuntu twari twibereyeho mu buyobe, ariko kandi turi abantu b'inzirakarengane, bamwe ngerita inzirakarengane, tutazi ibyo turimo, ariko kandi twumva ko ibyo turimo ari byo byo. None ugakora ikintu wumva nta mutima ugucira urubanza, wumva uryoshye unezerewe. Nijoro niho madamu yabwiraga niho yambaza, twarebaga televiziyo bari kubwiriza, noneho madamu arabaza, ariko harya burya twanezwaga n'iki? Rero hari igihe twegeraga mu mwuka nyine, igihe cyo kuramya no guhimbaza, tukarira. Reba amarangamutima, ariko numvaga nyine wegereye Imana, kumva wayikabakaba, kumva wayije wayereka ukuntu nawe sasa ni uko nyine byari bimeze, kandi vrema nta kibazo twari dufite.
rero tuje mu butumwa bwiza. Ariko muzi abera bari hanze murabazi? Hari abo mutazi murabazi? Ubutumwa bwiza, icyitwa ubutumwa bwiza reka mvuge ni kuko ubutumwa bwiza bwigisha ubwenge nk'uko mwene data amaze kubitubwira aha ngaha. Ubundi ubutumwa bwiza bwigisha ubwenge gute? Nuko nyine hadusomeye se mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abikorinto igice cya mbere n'umurongo wa 30. Habidusomeye aha ngaha ko iyo Mana ariyo yaduhaye kuba muri Kristo Yesu, waduhindukiye iki? Ubwenge buva ku Mana. Haleluya. Ubwenge buva ku Mana, Yesu Kristo. None se ubutumwa bwiza ni iki? Si Yesu Kristo. Ubu kandi nawe bwenge bwacu. Urumva rero umuntu uvuga ubutumwa bwiza ni umuntu uvuga Kristo kandi akavuga ubwenge buva ku Mana. Uyu nguyu rero warangwa no kugirwa inama. Sibyo dusomye muri Yakobo? Uyu nguyu arangwa no kugirwa inama. Ikibabaje rero nuko niba hari abantu bagoye kumva none ni abantu bibwira ko bazi ubutumwa bwiza. Umuntu witwa Uwera wamugiriye ihe nama? Umuziranenge, umukiranutsi, aba baruzuye. Ubu nibyo bintu bigezweho sasa. Ariko Satani ni mubi. Ndababwiza ukuri, Satani ni mubi. Uzi ko akuburira akagutegera hariya, yakuburira hariya akagutegera hariya, yakuburira hariya akagutegera hariya, kugeza mpaka uretse ba bandi nyine bamwe bagira ubuntu, bamwe bamaze gusobanukirwa umugambi w'Imana, bamwe bari mu mugambi w'Imana, nibo gusa Satani atabasha gukoraho. Yohana bivuga neza, atabona akoraho. Ko abo ngabo umwana w'Imana bizeye arabarinda. Hari ikintu rero ni ukuri nahuye nacyo mu buzima. Umwene data avuga rwose nahereye ko kigaruka ndakibona. Si ko umuntu ashobora kuguhindura imbata ye kubera ubutumwa bwiza tu, akakugira imbata ye kubera icyitwa ubutumwa bwiza. Yarivuze ngo ubutumwa bwiza icyitwa kuko ubutumwa bwiza nta muntu uzi ubutumwa bwiza ushobora guhindura undi imbata ye. Ibyo ntibishoboka. Ubutumwa bwiza buduhindura bene data. Iyo duhindutse bene data rero hari ukuntu tubana nyine mu buryohe tunezerewe kandi twemerana nyine nka bene data. Ariko iyo hajemo ikintu cyo kumva ko hari ukuntu waprofita cyangwa se wakwitwaza icyo kintu ufite kugira ngo ubone uburyo umyata cyangwa se ukandagira, icyo kiba ari ikindi kintu rero. Nubwo cyaba kivuga Yesu, nubwo cyaba kivugitse neza, ariko icyo ni ikintu cyitwa kirimbuzi. Icyo gishobora gukora ibara mu izina ry'ubutumwa bwiza. Niko gahinda kanjye rero, kugahinda kanjye. Ubu butumwa bwiza budahindura iki kintu cya kamere muntu. Uzi ko ushobora kuba mu kintu nabibayemo, ndababwira ibintu nabayemo, ntabwo ari ibintu numvise, ntabwo ari inkuru mbarira rero kubabwira aha ngaha, ni ibintu nabayemo. Ndababwiza ukuri, hari ahantu nabaye numva icyitwa ubutumwa bwiza kandi kuko bukansinda. Nabahaye buhamya se, abantu benshi barabuzi ubwo buhamya nabahaye.
yewe umuntu wa mbere, umukozi w'Imana wa mbere wampumuye amaso, wakanze imbuto iba ariyo mu bwonko, iba ariyo mu mutima, ngahumuka nkumva mbonye ikintu gishya, hatandukanye amategeko n'ubuntu, nkamenya isezerano rya kera n'isezerano rishya. Hari muri 2001. Uwo muntu naramukunze ku buryo nafunze isafari mva hano njya muri Rimorisi, mara y'ukwezi kose vuga ntari gukwira abakozi b'Imana, twibwiraga ko ari twebwe bagahanga hano, kumbi hariho abakozi b'Imana bafite ijambo. Bana reka ngende mbeyo ndebe ubuzima bw'abana b'Imana, ndyoherwe ndebe uyu muntu ahantu avuye agomba kuba hameze ukuntu. Ariko ntababeshye, navuyeyo ncitse intege. Mbese natahiye rya jambo numvise rikamfasha nkabohoka, ariko kandi riza kuvangwamo n'umubabaro, ko nasanze amagambo atari yo ngiro muri ibyo kintu. Amagambo si yo ngiro. Ndagaruka ndicara ndavuga nti basi ndababwiza ukuri, nageze ahantu bibaza gusa abo duhuye bakambangamira, none se naba nabo kandi ni jyewe ufite ikibazo cyangwa naba bene data? Bibaye aho ngaho sa n'umuntu uri mu bwigunge, kiza kugera noneho sasa numva ahantu hari ishuri rya teolojiya ryigisha ubutumwa. Bubwiye na mwene data umwe twasenganaga, icyo gihe nasengeraga mu rugo, tuntu nyine tw'amatsinda tugutyo. Ibintu twigisha neza neza, hari abantu numvise babyigisha neza neza wagira ngo muri gihe hamwe. Nagendega amatwi numva ubutumwa, baravuga ubutumwa bwiza. Ngiye kumva numva ngo bafite n'ishuri aho ngaho n'iki, ninjira mu ishuri rya teolojiya aho ngaho, nahize imyaka ine ndaho kabisa, bigisha ijambo kurindi kumva kabisa ni sawa. Bigeze igihe rero bashaka ko tunakorana no mu rwego rw'itorero n'iki none ninjiye mu buzima bw'indani sasa sanga wapi ntaho bihuriye. Wari winjira ahantu ugahera umwuka, kumva nizwe ukuntu kumva nta buhumekero n'iki, kandi wari uzi ngo aha sasa niho bimwene data avuga rwose filime yahereye ko isubira hahandi, avuga ndahangaha sigiye wabonye impapuro. Ahantu hari umuntu umeze nka papa siwe nyiri ubutungane twari tuzi, niwe twari tuzi kabisa ku iyi si ya rurema, nyiri ubutungane umwe twari tuzi ni papa. Ariko hari abandi nabo bafite umeze nka papa, iryo avuze n'iryo, byaba amafuti byaba iki, kuko ari kanaka wabivuze nuko nyine. Ntangira guhangana nabo, bigeze aho ndarambira mbivamo ndagenda, none ndaza ndicara. Bantu bakanda yose uyu muntu kweli, hariya byaranze, naha biranze, nahariya biranze, yarahinduka, yigize iranga. Ariko kumva Imana nayo yaciye akanzu, ngo nkaba nabonye inzira yo kwivugira ubutumwa kuri radiyo, abantu bakumva ubutumwa. Ino gihe kiragera nyine biba nk'uko byabaye nyine mubibona. Uyu munsi turi ahangaha, kandi niba turi ahangaha, ni ukuri ntabwo turi ahangaha kugira ngo tugire ikindi kintu twubaka. niwumva kabisa ibintu byahangaha bidahamanya n'umwuka ukurimo
uzikure umwaka we kare hakiri kare utarakomereka umutima. Hano ni ukuri, nta mutwaro, nta kintu. Hano turashaka kumva umwuka wa bene data, duhumeka umwuka w'umudendezo wo muri Kristo, tukavuga ubutumwa ariko kandi tukabaho ubutumwa. Muri icyo kintu kuvuga ubutumwa ukabaho ubutumwa. Aha rero uziko dutanga umudendezo. Hano dutanga umudendezo kabisa, nta muntu tunigana ijambo. Hano ntitugira gahunda ngo none ngo ni kanaka wigisha, ngo kanaka nawe akaza afite igipapuro kirekire ukurikizaho urahera aha ukurikiza wiki sorezi wapi. Hano ni mu mudendezo w'umuntu. Niba ufite ijambo urarifite, niba ari ntaryo yicarira. Hano nta bintu byo guhiganwa bihaba. Nushaka ubwirize nka Pawulo ntawe ukwitayeho. Icy'ingenzi ni cya kintu nyine gikoreka mu bugingo bwacu. Niba ari ijambo rya Kristo, turaryumva tu, kandi aho turyumvira turahazi. Ntutegereze ko tugukomera amashyi cyangwa se tuguha ibintu runaka. Hano ni umudendezo w'abana, bana b'Imana. Umwami n'umwe ni Kristo. Twibere mu buryohe. Dutanga umudendezo rero, ariko wa mugani wa Pawulo, uwo mudendezo wacu nawo ntabwo ukwiriye kuba intandaro yo kwikorera ibyo twishakiye. None ngo hariya ngo ni mu mudendezo, uragenda ngo hano ntabwo upfa gukora ibyo ushatse. Uravuga hano hari abana bazi kumva, uvuga rimwe bakumva kabiri. Ushatse kuzana ibintu rero by'inane hano bagucishamo ijisho kabisa, bakaba bagutahuye kera. Imana ibagire neza rero bakunda. Bifurije umudendezo, bifurije amahoro. Urashaka gusaba ijambo urarifite abanze. Haleluya. Haleluya. Ngiye gushima Imana. Haleluya. Amen. Turashaka gusoma mu Efeso ibice 2 umurongo wa 8, Matayo 24 umurongo wa 14, umurongo wenyine dusoma ibyahishuwe. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ibyahishuwe ibice 14 umurongo waho wa 6 turaza kureba tugarukira. Imana iduhana umugisha. Yesu ashimwe cyane. Amen. Abefeso ibice 2 umurongo wa 8. Mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera ibyavuye kuri mwe, ibyavuye kuri twe, ahubwo ni impano y'Imana. ahubwo ni impano y'Imana. Urarangiye komeza ariko bikurikira Ntibyavuye no ku mirimo, ibyavuye no kuki kugira ngo hatagira umuntu wirarira, kuko turi abo yaremye turi mu mirimo myiza kuri Kristo Yesu, iyi Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigendereho. Amen. Matayo 24 ku murongo wa 14. Matayo 24 umurongo wa 14 haragira hati kandi ubu butumwa bwiza bw'ubwami, kandi ubu butumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose, buzigishwa mu isi yose, ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera ku isi. Icyo nicyo kimenyetso cya nyuma kizaheruka nyine. Ibyahishuwe 14 umurongo wa 6. 14 umurongo wa 6. Aragira ati
nuko mbona marayika wundi nuko abona marayika wundi aguruka aringanije ijuru afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose ngo abubwira abari mu isi bo mu mahanga yose yego n'imiryango yose n'indimi zose abavuga igifaransa icyongereza igiswahili n'amoko yose amin haleluya haleluya aho uzacikana haleluya ejo nagiye mu misa haleluya ejo nagiye mu misa naherukagayo icyo gihe ndibuka njya kubatizwa nanjye nakomeye kunzogera bashaka kunsibiza bashaka kumbuza amasakaramentu haleluya nari nagiye kubazwa mbega iyo twagiye kubazwa mbega nagize gutya mfata akabuye nkadonda kunzogera kwa padiri haleluya irarangira amansera barabyumvise abana ubwo bahita bantanga Kigali muri uteye haleluya nagero nibuka rero amabuso abayo rero haleluya namenye kuba icyo ari cyo cyose no kuba ngo ni amabuso haleluya igikozwe cyose ni uguca bugufi haleluya ubukarisiya ni uguca bugufi indirimbo niba igiye kuvugwa ni uguca bugufi padiri yahagurutse byose ni uguca bugufi haleluya haleluya kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo ubuhumye bwo guhamiriza amahanga nibwo imperuka izahera kwigira ite ize haleluya Fatimani buhumugisha buriya mu butumwa bwiza naho harimo ibindi bintu haleluya umusaza niba wari ushaje cyane yari afite abana bari mu mahanga ahamagara umuntu uzi kwandika aramubwira ati ndashaka ko unyandikira urwandiko ukarunyohereza abantu bari hanze haleluya arangira aramubwira ati ndashaka uyu muntu uzi kwandika aramuhamagara yandikishaga imoso aramubwira ati ndashaka unyandikire ngo ishyano ryaraguye haleluya umugabo umuntu arandika arongera aramubwira ati ongera andike ngo ishyano ryaraguye rirongera riragwa haleluya rirongera riragwa arangije umusaza akunda murambira ko yajyana muri posita ubutumwa bwe buragenda kugira kuri ba bantu kuri icyo bari bashatse ko kera ashatse kubabwira abo yandikiraga nibo babyumvaga haleluya isize ishyano ryaraguye rirongera riragwa sinzi icyari kirimo ariko umusaza we mu kinyarwanda aricyo bavuga ngo akanwa k'umusaza karanuka ariko nikagira gute nikajya kabeshya haleluya tumaze kubona yuko twakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera bitavuye ku mirimo yewe kugira ngo tuzagira n'uwirata haleluya ariko se haleluya nanone biri kongera kuvuga ngo kwizera kutagira imirimo kwa gupfuye haleluya ibyo ngibyo bikagenda bikaba byakubera icyo bita burizo haleluya uburyo utabasha kubisobanura haleluya nanone turongeye turasomye ngo kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ubumwe bwo guhamiriza amahanga yose bw'imperuka izahera ku isi aya magambo yose ajya kuyavuga hari ibimenyetso bya mbere yaravuze bizabanziriza imperuka hari intambara hari muhazi intambara hari ukwezi kuzijima n'ibindi yari yagiye avuga ariko avuga ko mu kimenyetso cya nyuma kizaheruka ibindi byose ari ubutumwa bwiza ubu butumwa bwiza ni ukuvuga ngo hari igihe cyabayeho habaho icyo bita revive mujya mu cyumba kijya kibaho kimwe n'ububyutse bw'igani bwagiye bubaho ukavuga ubutumwa bwiza mbega abantu bagahaguruka bakaka ikijyangiraho bakagira gute akazimira nagira ubutumwa bwiza nigeze kubuhagurukira muri za 98 haleluya bubamo nkazajya mbwigisha ariko ngenzi yuko n'ubutumwa hirya y'ubutumwa bwiza ngende nkora nijoro nari nzi ko nkora nijoro kuko icyo gihe nagendaga tukajya kubwiga Kabusunzu kandi twajya guhurira tukajya kubwiga ariko noneho nkashyiraho ngenda agakeregeshwa kanjye ko kujya gusura abarwayi muri CHK nkorera ijoro haleluya nicyo kintu nababwiye ngo mu butumwa bwiza harimo n'ibindi bintu nyine ugenda gutyo ugasanga nyine nawe haleluya haleluya bamwe mu bo twatangiranye bitwa ba Jonathan n'abandi bari hano bagiye mu cyo bita tumumenye haleluya
nabo bagenda bigisha yuko ibintu byose byera, nta kintu kibayeho, nta kintu kibujijwe, byose nta kibazo gitagatifujwe, rwose nta kibazo. Haleluya, haleluya. Ibyo nabyo ni ibindi ubutumwa bwiza. Haleluya. Abo ngabo nabo bavuga yuko bari mu butumwa bwiza, bakijijwe n'umuntu, nta kibazo kigira. Haleluya. Ariko icyo nshaka kwivugira ni iki? Njya kumva kuri radiyo mu gitondo yo murimo kuvuga ngeze njya mbasha guhamagara. Haleluya. Ariko icyo mpamye ntashidikanya cyo ni uko ubutumwa bwiza no ko ibi bintu tuvugiga hano nta bantu nabo bitazageraho, kandi abantu benshi bafite inyota yabo yo kubyumva, bakeneye kubohoka. Yesu ashimwe cyane. Icyo mvuga bashaka kubohokaho, buriya reka mubwire pastor, gutanga amaturo ntabwo ari icyaha. Gutura ntabwo ari icyaha. Reka ndaza kubivuga. Gutanga icyacumi ntabwo ari icyaha. Ndabisobanura. Reka mbabwire, tuvuge ngo hano muri aka kanya tuvuze ko jiga nako iriya memwari kandi yagiye. Turamutse tuyitanga nyakuye mu mufuka akayatanga ntabwo atari. Ndakurikirana. N'ubundi bayatanze hariya. Haleluya. Ariko wayatanze nta kosa yakoze. Ndakurikirana. Bani yatanze icyo yagombaga. Yakoze icyo yagombaga kugira gute? Gukora. N'icyacumi nacyo niba gitanze ko kikaza kikagira umurimo gikora, kuko muraruzi mu butumwa tuzakora cyangwa se tuzanakora, hari byinshi bizakenerwa mu by'amadepanse. imibare ni toya, tubyita iby'ubuntu, ubutumwa bwiza ntitubyita ibya 10 n'amaturo, ni iby'ubuntu. kandi ntabwo baba bategetswe ngo ntabwo baba yategetswe ngo tanga ibya 10, ahubwo atanga abwirizwa n'umutima we kandi nawe rero ntashobora igikombe cya 10 n'umubare, kandi icya 10 n'umubare agomba kujya mu mubare n'itegeko. kujya mu mubare. Haleluya. Yewe ndimo kuvuga ibyo umuntu ushobora kubikora. Haleluya. Akabikora abikuye ku mutima bitamubereye itegeko, icyo ngicyo nta cyaha bakoze. Agatanga ibya 10 agiye ntabwo ari icyaha, ntabwo ari icyaha. Amaze ndabyumva nibaza kureka ntabera uriya ni ukorageze kugira ngo reka mbabwire. Haleluya. Icyo ndimo nshaka kuvuga ni iki? Haleluya. Pawulo aravuze ngo iriboneye ibyiza byose, ibyo ngibyo byose nta mategeko abihana, ubikoze ubikuye ku mutima. Haleluya. Ariko nta n'ikindi kintu kibyihishe inyuma. Haleluya. Kuko nababwiye yuko najyaga njya kuvuga ubutumwa, ariko mfite rangaje yuko ndimo nkora nijoro. Haleluya. Harimo n'ibindi bintu rero abantu benshi banakora nyine. Haleluya. Harimo na byinshi banakora bitari muri gahunda y'Imana. Haleluya. Bitari biri muri gahunda y'Imana, bitari biri tuvuge wenda nka biri kubaka insengero, kubaka amavuriro, kubaka amashuri. Biriya bintu byose nuko baramutse babikora. Haleluya. Ni leta babafashije. Iyo bitari rero mu mugambi w'Imana ntabwo tuvuga haleluya. Nubwo twakaburiza hasi Imana tubabarira. Haleluya. Haleluya. Marayika undakurikira avuga ijwi rirenga ati haleluya. Niko yavuze. Haleluya. Yesu tukira kari mu ngoma gatanu. Ubona marayika
umwuka w'ubutumwa aguruka aringanije ijuru afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose bawubwira abari mu isi abubwire bawubwira abari mu isi bo mu mahanga yose n'imiryango yose n'indimi zose n'amoko yose. amen amen. Icyo ndi kuvuga cyo ni uko ibintu tutazabipfundikira hano bizagera kuba bigomba kugeraho. Haleluya. Uko byagenda kose icyo nari ndimo nivugira ni uko bino bintu abantu benshi bakeneye kubyumva, bakeneye kubwirwa ko babatuwe, bakeneye kubwirwa yuko baruhuka. Haleluya haleluya. ariko usibye yuko nyine ari n'izindi kibazitiye. Haleluya. Kuko twumvise nk'aho umugabo wari uri hano aratubwira ati iri mwirwe mufotora mwirwe munagira gute biramutse bigeze ibukuru ari mufotora. Haleluya. Abandi babwirwa neza yuko hari ari mu bayobe, abandi bakabwirwa neza yuko bari abagikuzimu, kuvuga ngo bafite ibindi bintu byinshi bababwira yuko nibaramuka babyumvise bizababera ikibazo. Imana iduhaze umugisha. abantu benshi bakeneye kumva ibi bintu ariko kandi bakeneye no kubona ubuzima bwabyo. Haleluya. Yewe reka mbanze ndamukanye kabisa. Ishinja ibyaha byinshi byo kwa nkumbuye abantu oya reka nubwo ndibasha ariko mu mibyizi bo ndababona. aho umubyizi turabona gake gake ariko ubuzima bati basigaye hama rero nicaye hariya muvuga by'ubwenge ewa byo mu nda birazamuka ibyaye hose birandenga nibuka uburyo ubwenge ariko Yesu uriya ni igitangaza. Yesu ni igitangaza. Yesu yari afite ubwenge ku buryo abwira abantu ati muzamenya ubwenge burangiza ngo babature babakureho ibibaboshye. Ati noneho ba bandi bakiboshye nibajya kumukubita bamwica abwira Imana ati Imana bababarire kuko ntabwo bazi ibyo barimo. Nta bwenge bafite kandi nabo sibo nabo sibo ni ukutamenya. Numva n'abantu iyo umuntu avuze rero kuri ibyo bintu icya mbere ni uko umunyabwenge iyo ubyumvise uhita uvuga ati icya mbere nta bwenge nawe buhagije ufite. Nicyo cya mbere ubanza kumenya. Ukavuga ati wakubwira icyo ari cyo cyose nawe urabanza ukagishyira kuri Bibiliya ukareba nimba ari byo noneho wakumva kikumbura ukacyakira. Niyo mpamvu amateraniro yo mu mibyizi ndayakunda cyane kuko dukuramo ibintu bikomeye. Rero nari maze iminsi ngewe mpamvura nahagurutse kugira ngo icyo mvuga, nari maze iminsi niga ku bitabo bitatu byo muri Bibiliya byigisha ubwenge bwa hano ku isi. Ibyo rero ni imigani, umubwiriza na Yobu. Ibyo bitatu bivuga ubwenge bwacu bwa hano ku isi ariko bikavuga mu bumana bwa uko Imana iramutse iri ku isi niko yakabayeho. Niko nabyita. Ariko ibi bindi bya Pawulo urabona ko ni ubwenge bwo mu mwuka. Hari igihe ubibwira n'umuntu ukanabyumva ariko biriya bitatu ubisobanura n'umuntu umupagani akabyumva ko uvuga ukuri akumva ko hari icyo umurusha ariko akavuga ati yandaguma n'ibyanjye akabyanga ariko yabyumva. Ibi birabatsinda cyane. Rero bayabaze iminsi mbyiga nsanga igitabo cy'imigani ukuntu kimeze kivuga Imana gutya, kivuga ngo nukora icyiza Imana izaguha imigisha. Ati nukora ikibi
imana izaguhana. Ati nutagira ubwenge uzaba imbata y'abantu, nugira ubwenge uzaba imbata y'Imana. Ikagenda ikwereka uburyo ikintu ukoze kikugiraho ingaruka, icyo ukoze kibi kikakugiraho ingaruka, wabaho nabi byose nyine igenda ikwereka ko bibiri. Hama wasoma icyo umubwiriza kikaza kivuguruza imigani, kikavuga ati njyewe nabayeho ku isi igihe kirekire, ati mbona abanyabyaha babayeho neza kurusha abakiranutsi, ati bose babayeho neza, bararya baranywa, abakiranutsi barapfuye barashize. Ati mbona abantu ku isi rwose babaho mu byaha, banga bagenzi babo, abateza izo ntambara bararyoshye. Abakiranutsi abari hasi twebwe nitwe dupfa tukazijyamo n'ubundi zikatwica, ariko abandi bo bibereyeho neza. Ibyo bivugwa n'umuntu wari umwana abibona yuko ibyo bintu bibaho. Ubwo urumva igitabo cya mbere cy'imigani kivugurujwe icya kabiri. Iyo umuntu abisomye gutyo uribaza ati se ubu Imana ishaka kugera kuki? Imana yashaka kugera kuki? Ni nayo mpamvu njyewe ntigeze gusanga itorero mu idini niho dushobora kubona ko kuzura kw'ijambo ry'Imana. Kuko mu idini bakubwiye gutyo ati jya ku murongo ibyiza bizaza, basoma mu mubwiriza kandi naho ukavuga ati ibi ni ibiki? None se nkurikiza umubwiriza ibintu byose bigira ubusa, sinjye ku kazi singira ibintu byose biba ubusa, kuko amaze kubona yuko n'abajyayo n'abandi barapfa, ujyayo arapfa, utajyayo arapfa. Agatse nkurikiza iki? Ari none Imana ubwo urumva ibibazo tuba dufite. Imana ni igitangaza, Imana izi ubwenge, nicyo kintu ndinyubahira. Ikintu cya mbere ifite irusha abantu byose, ibintu byose izi ubwenge. Iyo ngira ubwenge hama icomekamo ubwenge. Ubwo rero icomekamo igitabo cyitwa Yobu. Igitabo cyitwa Yobu igaragaza umuntu ugendera mu by'imigani, arubaha Imana, akunda Imana, ibintu byose, kandi akanatera imbere mu byo akora. Ariko haza kuba konverizasiyo mu ijuru ya Satani n'Imana, ituma noneho Yobu bya bintu byose nta cyaha na kimwe yakoze, nta kintu na kimwe yakoze, byose biragenda. Atafitemo n'uruhare. Afitewe nta nubwo zigiye yabereye, ntabwo abizi, arangije arabiziza. Ati uriya muntu akubaha kuko umuha bintu byose, ati bitware turebe. Imana ati sawa mufate. Yaranje abitwara, yanga kuvaho. Satani ati reka nkore ku mubiri we, ati fata byose ndaguhaye. Iramukanda. Yobu atangira kwiheba. Yobu ata ubwenge, ava mu munsi yavukiyeho. Iyo ni kamere y'umuntu, turababara twese. Ati mu munsi yavukiyeho, ariko yanga kwihakana iriya Mana. Arangije igihe kigenda, inshuti ze ziza kumushinja ibyaha yaba yarakoze, zikamuha ati ubwo Yobu ubwo ntabwo wiyanduje ko, ubwo niba ugiye mu zindi Mana Imana ikaba ibiraguhana. Ibintu bamushinja lisite, bafitemo amashapitire agera nko kuri 6 bavuga ibyaha bye gusa, ibyaha Yobu yarakoze kandi atarakimwe akoze. Yobu arabyihakana byose, aranabirukana ati mugende ngo muranyica umutima. Arangije abwira Imana ati ariko Mana ninakoze iki? Ati ndashaka ngo umanuka uve mu ijuru uze hano umbwire icyo nakoze. Imana rero hano niyibera umunyabwenge wa mbere kwita hose mwisanzure. Ajya gukora ku isi usanga abazungu basigaye babona isanzure, mwisanzure rwose, ayo barushize ubwenge. Irababwira ati oke nta kibazo,
arangije ategereje Imana agira ngo Imana irayitiza, irangije Imana iramusinzira, abona mu gicu cy'umukara, arangije arasinzira. Imana imujyana mu maviziyo ya mbere. Yobu yabonye ibintu twebwe iyo ufite ibibazo nk'ibyo uramutse ubitekerejeho nk'uko Yobu yabitekerejeho byakwibagiza ibibazo byawe. Imana yagiye imwereka buri detaye, imwereka udukoko twose two mu mazi, utwo mu ishyamba, intozi, inyenyeri, ibintu byose bibaho. Abati biriya bintu kugira ngo bigeze hariya njyewe mba mbizi, iyo information ndayifite. Ati ku bintu Bibiliya yaje igaterekwa hano, iyo information ndayifite, akantu kandi detaye kuri detaye byose ndabifite, byose ndabifite. Irangije ihereza ku kintu, ku bintu bibiri bya nyuma, imwereka inyamaswa ebyiri zinini, ebyiri zibonye nk'umuntu uzi ufite zimushwanya gusa. Yarambwira ati urabona ziriya nyamaswa nazo ninjye waziremye kandi zica abantu ndabizi, ariko ibiriya byose bigize ubwiza bwanjye nyine kugira ngo ngaragare ndi Imana. Nuko iyo nkimara kubyumva ibyo bintu byose, yumvise uburyo Imana ikomeye itangana nkawe, atari ikintu wakagombye guhamagara ngo kiyesipike utange ibisobanuro. Yumvise ko atari ikintu yakagombye no gutinyuka, aca bugufi aremera. Bibiliya itubwira ngo ibintu bye byikubye kabiri, ariko Bibiliya ntitubwira ngo Imana ngo nuko rero Imana iheraho imuhemba ngo ibikuba kabiri. Oya, byarongeye birigarura tu buhoro buhoro byikuba kabiri, ntiyamuhembye. Kandi urumva na explication yasabye Imana sizo yamuhaye. Imana ubundi Imana agomba kumusubiriramo ikamubwira ati Imana iza kuba ari nk'umuntu nkawe, yo kumusubiramo ati rero nakoze conversation na Satani ambwira ibi n'ibi kuri wowe, ndabateka tubirebe nimba ari byo. Ariko Imana si ubikora, imukubita igisobanuro gihabanye n'ibyo yashaka. Sovereignité nyine kuba ngo ni Imana. Yo mpamvu Pawulo yavuze se wowe ni gute ushobora kuvuga ngo ibumba ni gute ryabaza umubumbyi ngo ni kubera iki mbumbye gutya? Wabibaza gute umubumbyi kweli? Ibyo rero mu idini batwigishije kubaza Imana impamvu, ati kubera iki bimeze gutya, kuki njyewe ntari nk'abariya, kuki ntabayeho neza, kuki Imana nayo izwiye gusubiza buri kikubwira ko ntabwo ibasubiza bihorera nanubu baracyahorera. Tujye mu rugendo n'ubu barimo barabasubiza, ntabwo yagusubiza. N'uburyo ibasubiza iyo bataba umuntu w'umunyabwenge uciye bugufi ntiyari kwemera igisubizo, ariko batinya indoto z'umuntu. Ariko Yobu yarabibonye aravuga ati iki ni igisubizo, Imana iranzi, buri detaye yose ndiho irayizi. Mu magambo make inyeretse ibintu byose iri en charge. Yewe mbishyize kuri pourcentage, hari ukuntu tubara pourcentage, tuvuga umuntu umwe hano ku bantu 100 urumva ni 1%. We rero abaze pourcentage afite imbere y'Imana na charge Imana iyiriho, nta nubwo agera muri 0.00000%. Arareba aravuga ati ndakantu gato cyane mu bintu byose Imana, ni gute nayihamagara izi esprit. Ubwo rero ni guhitubonera ko idini ryagera ikicira umuntu. Ariko nkakunda biriya bitabo bavandimwe, biriya bitabo n'ibitabo by'ubwenge, kuko hari uwundi murongo wafashije uri mu Mubwiriza 7:16, niba mbibuka neza, reka turebe. Ni umurongo nkunda kubera ko nabibonye hano mu butumwa bwiza, ahandi hantu ntabwo nigeze mbibona. Urumva ukuntu baravuga ati ntugakabye gukiranuka kandi ntiwigire umunyabwenge ngo murenganye ngo ni kuki wirimbuza. Ati ntugakabye gukiranuka. Kuriya abapadiri bagenda gutya ngo
umuziki avuga kananga avuga kuri no gukabya gukira bari baririmbuza kuri no gukabya ibintu byose ni pora kuri no gukabya ati kandi no kuri 17 no habwira abandi ati ntugashayishe gukora ibibi ntukabe n'umupfapfa byakumarira iki ukenyuka hano icyongereza ivuga neza ati byakumarira iki gupfa mbere y'iki abantu benshi ngo bazi ngo bafite destiny ati ngo iminsi yanjye yo kubaho ngo Imana irayizi ati ngo umunsi nzapfa ngo urazwi ariko iyi verse ikwereka yuko umunsi wo gupfa ushatse ubuzima vuba ushire ejo cyangwa ejo kuko wakabije gukora ibyo nariko ntukabya kugenda gutya nawe abarimo aririmbuza ariko hano ni mu mudendezo hano rwose uraza tukajya muri iyo balance y'umwuka wera akatubalansinga buri wese mu rwego rwe noneho kugeza ku rwego rushize cyangwa murakoze cyane navuze cyane reka mbitekere noneho rero hamwe n'ibyo nari ndasoma igice cya 9 cy'Abaroma uzi ko Pawulo agize ishyaka ya bene wabo arababara arebye imyitwarire y'abayuda ariko agezeho aravuga ngo icyo nshimira Imana reka turebe 9:6 Abaroma igice cya 9:6 ngo icyakora si ukugira ngo ijambo ry'Imana ryahindutse ubusa kuko abakomotse kuri Isirayeli atari bo Bisirayeli bose kandi kuko ari urubyaro rwa Aburahamu si cyo kibagira abana be bose ahubwo yabwiwe ngo kuri Isaka niho urubyaro rwawe ruzakwitirirwa. aha ngaha uraza kuhasanga ari ikibazo kuko abayuda bumvaga ari bo bana b'Imana ari urubyaro rw'Imana bikomotse kuri sekuruza wabo Aburahamu aho Pawulo amaze kubisobanukirwa aravuga ati sibo abo bose bakomoka kuri Aburahamu ku mubiri sibo bana ba Aburahamu nyakuri kivuga iki igihe cyose uzabona duteranye dutya niduterana dutya uzabona twitwa umwe ariko tutari bishoboka ko tutari na bene umugabo umwe kuki uburyo iki twakira ijambo ry'Imana cyangwa se uburyo iki twagendeye mu ijambo ry'Imana aribyo bavuga ngo ubutumwa bwiza bakwiye kuba gusa n'ubutumwa bwiza cyangwa se uwakiriye ubutumwa bwiza kuko dushobora kuvuga ubutumwa bwiza ukabwakira ariko ubwakiriye bijyanye n'amarangamutima yawe ariko nta mpinduka iri muri wowe ujyanye n'ubutumwa bwiza kuko ubutumwa bwiza buhindura uwakiriye ubutumwa bwiza nyakuri ariko bwakiriye mu bwenge n'ubundi buhinduka ni rwa rubyaro nyine tubona ari bene data ariko atari bene data kuki Aburahamu yavugaga ibi yaganishaga muri rya sezerano rya mbere rya Isaka ukuntu Isaka yari yarahawe isezerano Aburahamu yari yarahawe isezerano ko urubyaro rwe turwanye na mwene data w'Imana cyangwa kuri rya sezerano rya mbere iriya ry'abagaragu bagombaga kujyana iby'umwami kugira ngo bahereze umwami ibyo ariyo ya maturo twavuga n'ibyacu kuko umwami baramuturaga bakamuha ibyacu n'amaturo ariko Kristo aje natwe twari duhindutse abandi n'abatambyi turicyura